ntago naburamo ayanjye wenda uriya mugore namukira. igikapu cyanjye kijyanye he rero mbibonye bya ariko nsayima igikapu cyanjye ntabwo nabyihanganira niko madamu nzanira akantu avanjyana igikapu avanjyana igikapu umva kuntu byari bimeze nzanira agapika aho ngaho nzanira agapika aho ngaho kandi nari agapika nzanira agapika aho ntabwo ibyo bintu nabyanga usanze byandaraye naringiye kubibaza nanjye unege ubwoba kabisa ntabwo nabyihanganira ntabwo ncika si umugabo koko ibintu byose byabaye intambara dore ndahera ku wa mbere ng'ibijumba nkageza ku wundi wa mbere ubu ngubu koko bizavamo ntabwo byakunda pe ibijumba amaze kubihaga nibyo biryo byonyine amahira Ani karame ese ko numva urimo kwivugisha uri mu bikisheri wanjye ntacyo nakomeje kumva wivugisha ntabwo nivugishaga rero ndagiye ahantu ngiye hariya imbere ndaje ugiye se ko nagushakaga wanshakiraga iki no ubyumve aho mbwira ubundi byari bimeze ibiki ase nkayo iyo ubona amera ku wa mbere ng'ibijumba nkageza ku wundi wa mbere uba wumva kuko nta kibazo ufite none se sheri hari ubwo ibijumba bigutera inzoka si ibyo n'inzoka binera n'ikirunguriro none se kubiteka ubona njye hari indi inkono ntekera ku ruhande dore ukuntu nagira ikibazo uhera ku wa mbere uza wasinze ibyo bijumba si birya kangahe ariko se ubundi komera uko hari gahunga ntihari kawunga yashije umucereze nawo warashije ubuto se naguze akarindwi n'ubuto bwarashije uretse n'ibyo kurya n'uyu mwambaro nambaye abantu bahora amase uwo mwenda niwo ukunda cyane ntabwo ngo niwo nkunda kubera iki nta wundi mwenda ngira reba inkweto zaracitse none se mugore mwiza kureba igihe twakundaniye tukabana kandi ko ibintu byose wajya kubibona uragira ngo mbigenze gute ko ntari ntabona akazi reka ntukajye imbere umuntu agurira undi agasinda agataha yabaye ibyatsi cyane rwose reka ntabwo bibaho ego ko abo najyaga ngurira nanjye ubu ngubu nyuraho umuntu ati ngwino nk'agacupa ubwo warizigamye erega abagabo barasangira ubu ngubu kubera ko ngewe nta muntu nigezemo noneho ntabwo ubuso nzakuraho wungurira ntabibwirwa n'ikizi amafaranga yose ko yayamagase nkajya kuyahahamo agiye kwahahamo ariko ngewe ndabyemera none se ko niba nagendaga ku kabari nabona bagenzi banjye banywa akangura agacupa nanjye nkamugura icyo gihe ko nakoraga mfite amafaranga nahembwe none uragira ngo mbigenze ne wa mugore we ubwo nyine ngewe nabaye injiji kuba narizigamye ariko mugore mwiza ubyivugire nbyivugire se iki kandi urimo kumbwira ngo wabaye injiji nabaye injiji nyine iyo mba narizigamye nawe mba narabonye uwumva ariko niwe urimo kwituka ntabwo ndi kwituka ubu rero nyereka ntihagurukire ahangaha nigendere njye kwishakira akazi maze ndebe ko ndi bubone amafaranga wenda nagira icyo nkwa nawe ukanezerwa rero kondisiyo ngiye kuguha nkeneye gushyirishaho umusatsi nk'abandi bagore nkeneye igitenge cya 15 nkeneye no gusigisha inzara nkeneye n'umuceri wo kurya nkeneye mbese n'amavuta uyu munsi ngomba kurya ifiriti n'umuceri ariko se mada ibyo ngibyo ndabyemera ariko ikintu kigendanye no gusigisha inzara ndabona zo zisize ibindi ngomba kubikora verine yashije yaracupiye ngo buza verine imaraho icyumweru ku nzara verine ndabizi yuko iriho ariko iyi ngiyi nayihaza nshaka gushyishaho iy'umweru nanjye nkahindura nk'abandi bagore ese fanisheri wanjye iyo ureba ukabona
urimo kuvuga ngo urashaka gusigaho verine y'umweru kandi iyo verine iri kuri izo nzara yasaga n'ibitenge kandi byari bigendanye ngo verine ngo ijyanye n'igitenge ubwo rero ibyo ngibyo ni byo ubunshukisha guhora mu gatenge kamwe ukanshyira verine ku nzara imwe buri cyumweru mu cyumweru umuntu yisiga verine imwe shaka ikanzu y'umweru na verine y'umweru n'inkweto z'umweru ndetse n'igisuko bigomba kuboneka bitabonetse ntabwo byakunda shushu beho nganze mpaguruke ngende njye kureba ayo mafaranga ndebe nako ngo amafaranga njye kureba ako kazi nimara kukabona ibyo bintu byose ndahita mbigukorera umva njyewe uzi utabizanye nitanya gushaka ababimpa ngo ngende ndagiye nuzi utabizanye ndajya gushaka ababimpa kandi ndababona ariko Ivona aho yabereye mu nzu ari gukoramo iki ndamutuma igikapu akagenda akamara umwaka mu nzu vrema dongo abakora iki ariko nashaka ajya nzuzugura nazanye umugore mwiza ni igitonore ariko reka ntabwo ngiye kuzajya mvuga ngo ni igitonore atazanyumva akazajya yijya bakazarinda bamunjyana Bevo vayo hano natinze oya ntabwo watinze da ose watinda ntabwo watinda rwose iba wicaye hano tumanze tuganire ndacyabura iminota 30 kugira ngo tube tuganire zana ngo akere na bar umeze ute umeze neza ariko uburyo nawe ndi kuvuga se wabyumvishe Ivo nawe ndi kuvuga ndi gushima Imana ni umwe mu bagabo bafite agaciro kuba narazanye umugore mwiza ku isi reka Ivo nta wundi mugore wambereye mwiza nkawe ubwo nibyo kumanche kwitsa imitima se ntabwo byizeye basi umva bureka nkubwire Imana iramutse izanye marayika ikamuzana ahangaha nona ikambwira atari marayika n'uyu mugore wazanye Ivona umva nahitamo wowe marayika nkamubwira ati subira iwanyu mu ijuru niko bimeze Ivo nta kibazo urakoze nyana akantu nashaka kukubwira nakumva namanje kubicisha kure manza gutera imitoma nyene kugira ngiye mu kazi nuko ugomba kumanza ngorera ka massage tukinjira mu nzu kamanza ngorera ka massage sibyo kabona kujya mu kazi nyine kugira ngo ngende nangutekereza neza nguko bisanzwe hari ikibazo se nta kibazo izere yuko nta kibazo ese ko njya mbikora apfa twigendera ibindi byose arega ubundi Imana iguhaye ndi mugura twigendere ariko se kiriya telefone ni ariko ntacyo byaba reka muzane telefone batayitwiba batekamo nawayijyana reka tugende utarinda wamvana no muri mode turi igare hejuru y'ubutare bw'itakosi igare n'iri ubu nayatwara ako rero kiriya gikapu ntabwo naburamo ayanjye hareba ariko uriya mugore namuva imbere namutunguka mu maso
ariko nganjye gutwara kiriya gikapa n'iriya telefone ahari kiriya gikapa n'iyi telefoni ndabona nakuramo amayange ntabwo naburamo ayange wenda uriya mugore namukira igikapu cyanjye kijyanye he rero mbibonye ariko nsabima igikapu cyanjye ntabwo nabyihanganiye niko madamu nzanira akantu ava njyana igikapu ava njyana igikapu umva ukuntu byari bimeze nzanira agapika aho ngaho nzanira agapika aho ngaho hano ntari agapika inzanira agapika aho ntabwo ibyo bintu nabyanga usanze se usanze iki sanze byandaraye naringiye kubibaza nanjye unege ubwoba kabisa ntabwo nabyihanganira ntabwo ncika